foreign player need to be two or three times better than local player. Kwa abakinnyi b'abanyarwanda bagenda baboneka ariko abanyamahanga bagenda bagabanurwa muri championnat. Baratsinda ariko ntibakavuge ko ari ekipe nationale. Ekipe nationale ni ekipe y'abanyarwanda bonyine. Cyangwa umwana kuri politike tuyumva kimwe twese. Koko ni indoto ku banyarwanda benshi kongera kubona amavubi mu gikombe cya Afrika. Imyaka ibaye myinshi nyuma yo kuva Tunis, ibikombe bitanu bya Afrika biratambutse. Nyuma yo kubona itike yo kujya mu gikombe cy'isi cy'abatanye imyaka 17 muri Mexique, icyizere cyarazamutse ko none inzira z'ibyishimo mu rusisiro rwa ruhago yagutse, kuko bigaragaye ko mu rw'imisozi igihumbi hari impano. Ese ni gute izi impano ziri gututumba zahabwa umwanya? None se kugabanya umubare w'abanyamahanga muri championnat byaba ari igisubizo kw'ejo hazaza w'umupira w'amaguru mu Rwanda? Ni gute rero aba bajyambere baza gutyaza impano zabo? Ibi ni bimwe mu byo tugiye kuganiraho. Turifashisha ibitabo by'umunyamategeko Michel Poto, Carlo Sport et l'Europe, Le Regre Dije, na Sport et Nationalité. Abakinnyi b'abanyamahanga na ruhago mu Rwanda. Ku ngoma ya Mutara wa gatatu Rudahigwa nibwo ruhago yafashe intera. Mu ikipe ya Strida ubu mu Ntara y'Amajyepfo niho hari ikipe yakinishaga abanyamahanga gusa na asaga mu 1940. Maboneza Frederico wakiniraga Amagaju avuga ko nta munyamahanga wari mu Magaju. Kereka ikipe ya Strida nayo yari ifite abanyamahanga babiri, ari bafite umuntu witwa Rambere w'umukongomani n'undi witwa Karimasi w'umurundi. Twe nta wundi twari dufite. Kana Mugiro wakinnye akanatoza muri Panthère Noire avuga ko abakinnyi ba mbere mu Rwanda baguzwe na Kiyovu iba ku Burundi na asaga 1982. Ubusanzwe umukinnyi yacyakirwaga ishuri cyangwa akazi. Ibibazo byo kugura abakinnyi mu Rwanda byatangiye muri 1981 cyangwa 1982, aho abakinnyi Muvara na Tindo baguzwe na Kiyovu bavanye Burundi. Nkeka ko ariho byatangiye kugura abakinnyi, naho ubundi umukinnyi yaza agashaka gukina umupira bakamufasha aho aba, hanyuma bakamushakira n'akazi. Nibura buri mwaka u Rwanda rutanga ubwenegihugu ku mukinnyi w'umunyamahanga. Iyi politiki si y'ubu, kuko umuzamu wa Panthère Noire Ngezeyisa ari umwe mu ba mbere bahawe bene ubwenegihugu n'imbere y'1994. Umukinnyi witwaga Ngeze Isa yari umunyezamu, yakinaga muri Panthère Noire, ariko bamushyizemo kubera ko babonaga ari umuzamu mwiza, ariko bakomeza no kumushakira ubwenegihugu. Bitashobotse ko abanyarwanda babaje batese uyu muntu mu bwenegihugu bw'abanyarwanda kubera ko yamara ikirwanda. Nyuma yaho intamba ku rugamba mu 2012 batsindiye Amavubi shampiyona ya ruhago mu Rwanda ya 2012 yaranzwe n'umubare munini w'Abarundi. Rayon Sport 5, Polisi 3 na PRFC 2 babanzaga mu kibuga, nyamara y'amakipe ariyo yakabaye isoko y'Amavubi. Hakiyongeraho abavi Kongo biyongera buri mwaka kimwe na Uganda. Amakipe yasohokeye u Rwanda mu mikino nyafurika nta musaruro yatanze. Ikipe y'igihugu Amavubi yatsinzwe hafi imikino yose mpuzamahanga yakinnye. Ubu abari mu ikipe y'igihugu batangije imyaka 20 barererwaga mu isonga barakuze. Ni umwanya wo gushyira mu bikorwa ibyo bize. Umwe mu buryo bwo kubaha umwanya ni ukugabanya umubare w'abanyamahanga muri shampiyona kugira ngo izo mpano zidapfukiranwa. Ese iyi politiki yo kugabanya abanyamahanga muri shampiyona yatangiye ite? Gasingwa Michel ni umunyamahanga mushya mu ry'umupira w'amaguru. Cyari ikibazo cy'abakinnyi mu Rwanda mu myaka ishize, bemerera abakinnyi bose b'abanyamahanga gukina umubare munini, ariko ku myaka igenda ikurikirana niko umubare ugenda ugabanywa ariko buhoro buhoro ku buryo bitabangamira amayikipe. Kandi uko kumanura bigomba kuba bigenda biba progressive, bimanuka buhoro buhoro, ko umubare wari usanzweho wa 5 hamanukaho umwe hagasigara 4, umwaka uzakurikiraho hagasigara 3. Uko abakinnyi b'abanyarwanda bagenda baboneka ariko abanyamahanga bagenda bagabanurwa muri shampiyona. Mu nama y'abanyamuryango ya FIFA yo muri Gicurasi 2008 yabereye Sydney, bemeje ko mu makipe hakina abanyamahanga 5 maze bagaha umwanya benegihugu nibura 6 bagakina, ndetse no kugabanya ubusumbane ku makipe. Si muri ruhago gusa iyi politiki y'abanyamahanga yageze. Muri volleyball KVC ngo niyo ishobora kuba yarabanje abanyamahanga gusa. Christian Hatungimana umuyobozi wa tekiniki mu ishyamwe ry'umukino aratubwira ubundi umunyamahanga ukwiye gukina mu Rwanda.
abanyamahanga ntekeza ko basho ko baratangiye gukina muri za 2004-2005 ari ikipe ya Kavese yazanye ariko icyo gihe amategeko agenda ahinduka buhoro buhoro bitewe n'uko na politike y'igihugu cyangwa se politike ya volleyball aho ibisha kuganisha umukino wa volleyball uzarebe urugero rw'abakobwa cyangwa se abagore aho bageze usanga ni barazamutse kubera ko babonye amahirwe yo gukina n'umukinnyi wakinye mu makipe akomeye ku rwego rw'isi bityo bakayogenda bamwigana ntekeza ko byabafashe kugira ngo bazamure urugero rwabo no kuvuga ngo iyo haje umunyamahanga ufite ubushobozi urusha ufite icyarusha abandi icyo gihe afasha abasigaye none se koko abantu dufite mu mikino hano mu rw'imisozi igihumbi bwo kubuga bitandukanye mu Rwanda hagaragara umubare munini w'abanyamahanga ni imwe mu mpamvu ituma atanga ubwenegihugu guhindura amazina byo gushaka intsinzi butihuti si uko baba banze gukinira ibihugu kavukire ahubwo ni uko badakenewe maze tukabagira abami wacu hato tukabasaba gutsinda intwari basize iwabo biba ari ibidashoboka akabareka ntacyo bamaze bari igihugu abamarisoneri nta nicyo bagikoreye babayikora ruko babahaye amafaranga batayabahaye ntacyo bakora ariko umwana w'u Rwanda apfira igihugu cye ashiriga igihugu cy'imbere agomba kugira ishyaka agira urukundo rw'igihugu akagira ubutwari akanga gutsindwa ibyo ngibyo akabyanga rwose ku mugabane w'u Burayi gukumira abanyamahanga bifatwa nk'ivangura nubwo byaba ari inyungu z'igihugu amasezerano ya Bosman yo mu 1995 na Maraya mu 2002 yemerera abakozi kwishyira ukwizana mu bihugu bigize umuryango umwe bw'u Burayi nubwo adashyirwaho itegeko rigena umubare w'abanyamahanga usanga umusoro ku mishahara yabo uburi hejuru n'andi mabwiriza abananiza abakinnyi cyane abakomoka hanze y'u Burayi kugabanya abanyamahanga muri shampiyona byaba ari ivangura cyangwa n'ubutabazi bw'imikino ku gihugu Antoine Rutsindura umunyamahanga uri kapabu ubushe umunyarwanda koko wazakina ariko umunyarwanda namurusha azakina ntabwo byumvikana ukuntu ushaka kuzana umunyamahanga wo kwicara kuri bando tushe mu gihe hari umwana w'umunyarwanda nawe wakwicara kuri bando tushe tukagira effective y'abanyamahanga iri valable iri competitive igaragara Premier League shampiyona y'Ubwongereza ni imwe mu zikunzwe ku isi ngo bakina umupira w'imbaraga wihuta kandi w'ubuhanga gusa ikipe ya Aston Villa niyo mu mateka y'ikipe y'igihugu y'Ubwongereza Three Lions yatanze abakinnyi benshi tariki ya 26 ukwezi kwa 12 1999 abakinnyi 11 ba Chelsea babanje mu kibuga nta mwongereza warimo naho tariki ya 14 ukwezi kwa 2 2005 mu bakinnyi 16 ba Arsene Wenger bagombaga gukina umukino nta mwongereza wariho prezida w'ishyamwe rya ruhago ya Espagne José Luis Astiazara avuga ko umubare munini w'abanyamahanga mu Bwongereza ari ingaruka y'umusaruro mu kiyo kipe y'igihugu none se kugabanya abanyamahanga muri shampiyona hari icyo biza gufasha amakipe y'igihugu umutoza w'ikipe y'igihugu Mico Last year I watched umwaka ushize narebye umukino w'amakipe abiri akomeye yo mu Rwanda Rwandese teams played mu bakinnyi 22 17 bari abanyamahanga non-Rwandese players so this is a huge iyi ni intambwe iduhaye abana bacu bazerekana ubuhanga bwabo bazabona umwanya wo gukina no kwiyerekana bizera ko bizafasha amakipe y'igihugu inzobere Rutsindo Antoine eliminatoire du Coupe d'Afrique 2015 tufite gitsura ari cyane izorganizwa hano mu Rwanda muri 2016 ibyo biri muri target strategie za federation na ministere urabona ko mu myaka ibiri imbere itatu tuzadufite équipe nationale y'abanyarwanda ikomeye pe ibyo bishingiye kuki dufite centre de formation ngubuzi zimaze kujya kuri za 70 ari umusaruro waso ntugomba gupfusa mu gihe igihugu kiri gushyiramo ingufu dufite championnat national igiye gutangira abana imyaka 15 dufite under 17 ari sanswe kugiye kwa renforcer Ubwo muri Bangladesh bagabanyaga umubare w'abanyamahanga muri shampiyona umunyamango w'ishyirahamwe ryaho Akbar Hossein yagize ati abanyagihugu ntibabona umwanya wo gukina no kwigaragaza kubera abanyamahanga no muri Bulgaria biyemeje kugabanya abanyamahanga ngo nibura amakipe y'icyiciro cya mbere aha agaciro impano z'abanyagihugu no kurera abazaberera imbuto ku Rusiya bo ngo ni umwanya mwiza wo kuzamura imikinire ku banyagihugu bakina muri shampiyona yabo Ese iki cyaba ari igisubizo ku hazaza h'umupira w'amaguru n'imikino muri rusange mu Rwanda dore ko intego ya guverinoma yihaye ibasaba gukora cyane kwitanga gukora ufite intego ngo kuko umutungo kamere w'u Rwanda ari abana barwo Pierre Damien Umuremyi ni minisitiri w'intebe
kubirebana n'imikino n'imyidagaduro guverinoma izita kuri ibikurikira kugira amakipe akomeye mu mikino itandukanye ahagarariye u Rwanda mu marushanwa mpuzamahanga by'umwihariko mu mupira w'amaguru kuba mu icumi ba mbere muri Afurika nyamara ngo abantu bibuka Imana iyo amakuru yabaye menshi zimwe mu nkingi z'intego ni ukubakira kubana dore ko bahawe ikaze mu kibuga nyuma yo kugabanya abanyamahanga ngo ya makipe akomeye aho umwanya impano z'abanyarwanda zera imbuto icyangombwa ni ukubategura neza kuko kurera ruguhozaho bikavuna gusa ukagira icyizere ko bazera imbuto Minisitiri Mitari ufite imikino mu nshingano ze hari icyo asaba ntabwo ari ukubyuka mu gitondo ngo tubone abaprofesiyoneli icyangombwa ni uko aba bana tubategura bakavamo abakinnyi bakomeye icyo gihe n'andi makipe yo hanze ababareba ariko niba banze bakomere kwanza twe gushaka gusarura tutarabiba kugira ngo icyangombwa ni ukubanza kubategura neza uko bagenda batera imbere ariko nanone natwe gucyuhaguza cyane ngo twumve ko umwana watangiye gukina uyu munsi umwaka utagomba guhita aba umuprofesiyoneli ni ibintu bizagenda biza buhoro buhoro icyangombwa ni ukwipolitike tuyumva kimwe twese abayobora umupira w'amaguru ari abawukina ari abawukunda ari abafatanyabikorwa batandukanye twese tugashyigikira iyi gahunda inzira ni ebyiri iyo ufite shampiyona ikomeye n'amakipe ashoboye abenegihugu bakinamo bizamura ikipe y'igihugu ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'uburayi Espagne yagitwaye mu bakinnyi 14 binjiye mu kibuga barindwi bakinara Barcelona yabaye iya kabiri muri La Liga naho bane ni aba Real Madrid ifite igikombe ku ikipe y'Abadage yakinnye n'Ubutaliyani abakinnyi 8 kuri 14 bakina mu ikipe ya Bayern Munich naho babiri bayivuyemo mu 2010 umwe gusa niwe wakinaga hanze y'Ubudage iyi miterere y'ikipe y'igihugu ntisaba kurema ikipe nshya kuko baziranye kandi benshi bakina imikino mpuzamahanga none se amakipe yacu akomeye araza guha umwanya abana ngo amagambo atagira mukuru arumba ari indaro Goran Kopunovic umutoza wa polisi bazagarura u Rwanda mu mikino nyafurika ikipe ye ikaba itazakinisha umunyamahanga uyu mwaka ngo ni igitekerezo cyiza ariko gisaba ubwitonzi ni igitekerezo cyiza gusa ukamenya ko nk'amakipe akomeye nka APR Polisi FC Lyon Sport na Kiyovu biragoye kuvuga ngo uyu munsi cyangwa ejo muhindure amakipe mukoresha abana aya makipe Ruhago y'u Rwanda itangazamakuru bakeneye intsinzi ibyishimo biva kuri aya makipe ni iki se ubwo navuga mu gikombe cy'Afurika cy'amakipe yatwaye igikombe iwayo mpuye na Simba cyangwa ikipe yo muri Tunisia nka tsinda ibitego bitanu cyangwa bitandatu si byiza kuri iki bibi ku ikipe kuri Ruhago Nyarwanda kandi bibi kuri abakinnyi bato kuko bahita bata icyizere good for these young players but because they automatically these young players are losing the confidence so with young players ufite abakinnyi bato bafite impano uritonda ukagenda ku murongo umwe babiri batatu ugatangira nabo batatu ariko nyine gahoro bitaruhu ndashaka imvange nziza koko y'abakinnyi bafite uburambe n'abandi bafite impano nkabaha amahirwe kuko nkunda abakinnyi bakiri bato none se amakipe yacu afite ubushobozi natwe twarabitangiye ubu ngubu tuba dufite nk'abakinnyi batanu b'abana turi kurera bazakira umwaka utaha ariko bamwe no kurera ivo no gutegereza no gutsinda ni ukuvuga tuzarera tunagura ariko ubushobozi buhari ni uko urabona imiterere ya Nyamagabe ifite imirenge cumi n'ingahe ariko nabivuganye n'ubuyobozi ko tuzafata igihe kugira tujya gusura imirenge ariko nanone tukagira n'ubushobozi bwo kuzatunga abo bantu tuzavana mu mirenge kugira ngo baze tubarere kuko ntabwo wazana umwana gusa ngo azaba ngaho ntawo kurya ntabyo wateguye ntawo kuryama wateguye amashuri utayateguye byose ni ibintu birimo ni ukuvuga ngo washaka abayobozi byati none umwe mwe murategura iki murongeza bije ngo none tugere kuri 50 miliyoni kugira ngo tuzagire ikipe y'abanyagikongoro bashaka izabashimisha inzira kabiri ni ukohereza abanyarwanda guha ubumenyi mu mashampiyona akomeye cyane burayi byakunzwe kugarukaho n'umutoza Mico So if we have 5-6 players tugize abakinnyi nka bane cyangwa batanu mu ikipe yacu bakina burayi n'imyumvire y'ikipe yacu izahinduka cyane ku mikino mpuzamahanga to the international football game iyi nzira ni ndende ku mukinnyi utari w'iburayi kuko azasabwa nibura ko mu myaka ibiri ishize igihugu cye kitaragiye hasi y'umwanya wa 70 ku rutonde rwa FIFA kuba yarakinnye nibura 75% by'imikino y'ikipe y'igihugu muri rusange u Rwanda ni urw'127 kuri uru rutonde umwanya mwiza babonye ni 78 mu kwezi kwa gatanu 2008 none se abafite impano ntiziribuze gupfukiranwa kuki se abanyarwanda baterekeza ku mugabane w'iburayi rutsindura Antoine
politiki ya football ntabwo ari clear nimo vusigo bona abaskuti bazi no kugura abana abakinyi abana abanyarwanda ubu mu kipe zacu zirimo ziratumizwa hanze z'abana bakaje gusikira uko byo twakoze verite twatwagiye muri coupe du monde nuko ko twafunguye itara ryacu ryaratse abanyarwanda cyane abana bahawe rugari abari mu ikipe batanye imyaka 20 barasezerewe mu majonjo y'igikombe cy'Afrika menshi muri aba bari mu marushanwa y'abanyeshuri bo mu mashuri yisumbuye yo mu karere ntibazanye igikombe ese uwo murengwe ntushobora kuryana nk'inzara imihini mishitere imibavu n'icyo abaragwa b'imikino y'u Rwanda basabwa none se babanze kunyuzwa mu itorero maze basobanurirwa iki gihugu kibategerejemo kuko ngo ihene bayita mweru ikiriba itarishije intego ya mbere iri ku mukino umukino agomba kumva inshingano ze iya kabiri ni abamuyobora ni ukuvuga umwana ugifite imyaka 20 n'umwe emo madone wabura bakamya ko ari umwana ataraba adulte babafata nk'aba adulte batoye ni plan de formation y'igikomeza umwana akagira igihe cyo kwiga akagira igihe cyo gukina akagira n'imyidagaduro bakayikiribura kugira ngo bya bindi byose twakoze bitazapfusa mu kanya gatoya ni koko inzira zirafunguye kandi kubyara no gusubiza ingobyi mugongo no kurera bikabagozaho ese naye makipe hani wacu afite ubushobozi bwo kurera gakuza impano z'abanyarwanda ni umwana apfira mu iterura hakaba nta mashuri yigisha umupira abana bato ari mu Rwanda nitwa turi kwikiriza bitabuze uwanga kwanga foreign player need to be 2 or 3 times better than local player abakinyi b'abanyarwanda bagenda baboneka ariko abanyamahanga bagenda bagabanurwa muri championat baratsin ariko ntibakavuge ko ari equipe nationale equipe nationale ni equipe y'abanyarwanda bonyine cyangwa ngo no kuri politique tuyumva kimwe twese